tutizo mungi ajazi fitwe na peri na polisi kwa rizo zijia kuchina aliko na andi machipe haruvu kuti muri chiche prisizo ni achu kujenze tushumaro kunjira mungu chinyumu nya mangu mwe changwa babiri duku ichishuko bimeze changwa seni tunabonjiremo bitewe nuku itejeko rimeze ariko nga kugani rewoni dasi kumyo tukwa kulichi harimo kupeza nya kuingu ngufu nyishi inzeku kandi zitandukanye izo nzego zika bazivuga ziti yego amakipe amwe ashobora kubyemera cyane ko amakipe navuga ko afiya yose ntacyo bibatwaye amwe hari n'ababyishimira ko bazabiriramo abo ni beshi hari n'abavuga bati nibiyongere tugakomeza tugenda kumvica ubuyobozi ko abakinyi b'abanyamahanga aribo bagaciro impamvu aribo beshi bashaka kubiriramo bavuga ngo abanyamahanga biyongere nuko rimwe na rimwe cyangwa se ni nako bimeze usanga uwo mubare w'abanyamahanga uko wakomeje wiyongera n'ubundi ntacyo byavuguruye mu migendekere ya shampiyona ahubwo ayo makipe amwe namwe yagiye yaregwa twavuga nk'icyo Vuba Sport ikomotse mu bihano bya FIFA byo kwishyura hafi miliyoni ijana na ibikwereka ko abo bakinnyi b'abanyamanya kandi abo banyamahanga nibo bateze ibyo bibazo bikwereka ko hari abantu babyifuza ko turacyanaririmba ko amakipe yacu ubushobozi buri hasi none ariko wowe uri mu ikipe tuvuge runaka X uragenda ubwire meya tumwabibonye ko abanyamahanga kuba babongereye aribo bakeneye kujya mu ikipe ikomere dukeneye amafaranga mwirukana abakinnyi b'abanyarwanda musanganywe wenda ugende urunda abanyamahanga kuko ari cyo uzabaryamo wenda peri irabyifuza polisi irabyifuje zirashaka kujya ku Rwanda mpuzamahanga zifite n'ubushobozi wenda buhagije n'amafaranga yazo zakurikirana nawe wowe uri Rayon Sport uri Kiyovu uri ikipe y'akarere muragiye mu nzama abanyamahanga bamwe niba nakina bamwe bakuzaniye n'abadashoboye ejo n'umukinishe cyangwa mutandukane kubera na cya gitutu amakipe bara y'abaturage abafana ntabwo bihangana abafana bakuntu uri marima mu kibuga se niba bagaho kuvugira izo nka peri ifite ubushobozi bwo kwihanganira pam agahembwa sezo yose wika namwe wari kavuga ati wowe jya wikumira mu rugo cyangwa jya wimugumira muri hoteli agakino akamara umwaka wose utarambona mu kibuga azajya gusanga kuri hoteli meza cyane rwose ibyo rero ukabyishinga uri ikipe y'abaturage abaturage ejo bazakoma induru bavuga bati uyu mukinyi kina ko mwatuguriye abakinyi badakina abana batangira bacane bati byose ni president byose ni SG byose ni kandi niruka no erega ara makipe asigayezana n'abakinyi abantu bakazana abakinyi bakoranye nabo ba manager n'abavoka babo bakaba babizi ko umukinyi atazakina bavuga bati azahanisha iki nyuma y'ibyumweru bitatu baraba bakwirukanye kandi bagusinyishije kontaro hanyuma uhita uyinzanira iyo kontaro yawe ngende umwavoka ndabizi ndabirigaza abavoka b'amakipe ngo izo manza bazikunda kubi nizo bariramo bari aba makipe abo ntacyo bashowe ntago bazikunda oya ndavuga aba bakinyi ababakinnyi barazikunda aravuga n'umukinnyi yamubwiye ati mfitanye akabazo n'ikipe ati washatse uburyo ntwari cyavuka cyo mu misiri cy'igisambo aba bantu bose ngo bagiye kurega ababanyamahanga nibo berekezayo kiriya mu Rwanda se kiriya cy'abantu z'abasha ibobo n'abamanu n'abandi bose n'abandi bagenda bareka kiriya ngo kizi kuburana no muri kuri dokasasiyo mugira nayo ya FIFA no muri tasi mpaka kibonye amafaranga acibwa ikipe ubwo rero wowe ukavuga nanjye ndakumva aho uvuga uravuga uti Ferwafa niba wihandagaza ku cyemezo nk'iki cyamukuru gafata icyemezo gishaririye nta zindi ukeneye kuki utafata igishaririye fata igishaririye noneho turebe Ferwafa kuko wamugani fata icyemezo gishaririye aperi ufata icyemezo gishaririye polisi ufata icyemezo gishaririye reyo ufata icyemezo gishaririye Kiyovu n'andi makipe nta ruhande ugiyeho cyo kwemera ko abanyamahanga baguma ku mubare bari bariho nta ruhande ugiyeho cyangwa wemere ubinganzwa ubazamure nabyo bibarwa tuvuge ngo ariko bifashe amakipe amenye ngo arategura gutumwa kutaha w'imikino cyane ko umwaka utaha watangiye rwose sezo iratangira kuri wa gatandatu tariki 14 shampiyona irabitangiye amakipe kugeza ubu ngubu bataza aho hahagaze ariko rero iki kikaba icyemezo Leonidas gikomeye cyane kiroroshye gikomeye cyane kiroroshye niko bitekereza kiroroshye kugifata ukavuga uti ngewe Ferwafa komite executive twemeje ko abanyamahanga baguma kuba babandi bijyanye n'uko abo mugenda muzana n'ubundi nta mpinduka bigeze bazana mandi rarangira ryari ya Ferwafa ibato umwaka ushize se oya ariko kwari ugusoza icyusa ikivi cya ba Olivier basize arya cyangwa ba Olivier nibo basozaga icya oya kwari ugusoza oya reka nyine barasoza manda y'abandi ya Olivier babaturiye imyaka ibigo barasoza manda y'abandi hajye yarangira
Noneze ni rangi niyo mpamvu bari ku noneze urashaka amajwi yigute urashaka amajwi urashaka mukura ntitora ko bayirenganyije nibyo jya nibya mukura ariko surara utarenganya nguza n'ibintu bya wegere yazanya abanyamahanga umva ferwa fananye ndayireba nirayicishemo navuge ngo ibyo bya ministere mu kwatu ko zuzabatora ministere zizabatora gushize ariko ni gutegeka yagushize ariko ni yagutora bategeke baramenye batubushize ariye kuzaniye abantu bamwe ukajya uvuga ngo cacacica mugende niyo yamuzanye uko surumva atari ku rwanda rwa nyina cyahije ureba ko amashuri azayabona bazamwirukana nabi azayabona se ajya kuza se kuvuze ngo umva yari candidate unique oya nimwirwa ubu none bazatora impabusa ndakubaza nimwirwaga muvuga muti aje muri police ntacyazi ko yatowe noneze muri police ko bari baje umukanda yaje kuyobora yayoboye police nubundi yagenwe yajyaho ntabwo noneho yatorwa ko atangiye kuzana ibintu byo kwima abanyamuryango ibintu uburenganzira bwabo ubundi se uburenganzira bwabo ni nde wabubahaye nonese nyine ni ubundi se ntabwo bategore babahaga ubundi wowe wabubahaye ubungu yakabuwa kabiri yarabuhaga ko yabahaga amafaranga nonese nibaye ntibungukiragamo se yabahaga amafaranga bari abanyamuryango b'ibisambo nyine ariko nonese babure byose yuza abantu amafaranga imana ikabaha hanyuma degore ko atakubije munyantwari Alphonse mukwirinda ibibazo amakipe azahura nawe utangaza umwanzuro uko mwabanyamaga bakumukubangana usharira ubyemera utabyemere kabukira umuravumba polisi kabukira umuravumba bagushoka gagati waryaga umuravumba isigari barya umuravumba bagushoka gagati waryaga ahuzongera gutora bagaburira inagara soryo bakure kuri zono ryo bashake cari bagaburira inagara soryo wowe izi kipe zo mu ntara zijya kubyuririra aho ngabanyamahanga mirumba ngahe zigenda zirya abayobozi buturera amafaranga mutangazaki nafata umwe ariko nawe nawufate vuba da ariko nge byo kubigumana ejo narabivuze baramukaba babongere bakaba 10 nabangahe ikipe zikabikurikiza zikajya muri uwo mujyo iyo bazarega muri FIFA sinzongera kwigirira impuhwe ahubwo bajye bayica ibihumbi n'amamiliyoni waje itohoza ryavumbuye ko aba bavuka bashobora kuba bakorana nabo mu makipe umuntu akagera gutya akaba ari mu ikipe yamuhaye akarimo ahubwo agaca ku ruhande ikipe akayishyira mu manza reka nk'urugero rufatika ibibazo bya Kiyovu ntugize ngo by'abakinnyi nk'abangahe nk'abatanu nibatari batandatu barindwi bishobora kuba birangijwe n'amafaranga yishyuwe Shayibubu wenyine ngo he wicyo wabashe ibi bibazo Kiyovu Sport irangije muri iki gihe gitoya n'aba bakinnyi igihe yishyura bakoje ifa 10 na zingahe bamucyaba 10 na zi byageraga nko muri miliyoni 130 ntugire ngo Kiyovu irazishyuye amafaranga arangije ibibazo ashobora kuba ari munsi yayishyuye Shayibubu wenyine kubera iki kubera ko Kiyovu iturufu yakoresha yavuze rero mwabakinnyi mwe ibyaha turabyemera ariko turi ikeneye ni mureke twumvikane tujye tugukabukira makeya ibibazo tubirangize kuko nawe twazayabona ariko ya Shayibubu bahurutuye miliyoni 100 ngahe ijana bavanye wowe rero ukavuga uti nubwo icyemezo gitinda ariko cyize atari cyo kongera uyu mubare uteza mutangaza atari umubare wo guteza ibibazo amakipe agura umubare w'abanyamahanga umuntu arakoze kutwunganira ayo mafaranga n'ubundi amakipe akoresha hafi ya yose n'aya leta we mutangaza ibyo uvuga ngo leta nize kuzamo ayo mafaranga izo kipe zose zikoresha ayo mafaranga nayo ari we yatera inkunga miliyari na miliyari amafaranga leta ni umucungamari wa leta ni umucungamari wa leta miliyari miliyari imwe na miliyoni iyi ni imiryango yigenga amafaranga aberi kurisha ntabwo minisiteri ayishinzwe ubuze minisiteri yabimaze icyaho nakimaze umupira amaguru wayo itabona ko nayo igenda itegura abakinnyi bayo uri buhemba pamu yicaye kuri benshi uri buhembe ko bareze Kiyovu yeze itera inkunga miliyari imwe na miliyoni oya ndabona itasi bareze Kiyovu Kiyovu bwa yatanze yakurahiteye inkunga ntiyatanze avuye mu mujyi wa Kigali minisiteri se igeze iyo nkunga yabese minisiteri ibarira mu mupira amaguru irebera mu mupira amaguru minisiteri ya siporo irenga imiryango yigenga y'umupira amaguru ihagarariye leta ntabwo ihagarariye leta muri siporo ihagarariye inzego zose za leta mu mupira niyo makipe bihugu oya
Yes. None se yari azanga ishop politike mu pira maguru. Tukira ama politike shop. Oya, aba ministeri ba sport bahora bashwara n'abayobozi b'amafederasiyo bati. Na abayobozi b'amashyirahamwe kwa mayobozi y'abarwa makipe, yobora makipe. None se ama amakipe ayoborwa nande? Na makipe ayoborwa n'abanyamuryango bayo. Na federasiyo. Federasiyo se federasiyo n'uyu yobora makipe ayoborwa nande? Ni ba federasiyo bayitora makipe ni yatora. Miri yari mu tangaza mu buryo ubu na buriya. Ntabwo ministeri ta igomba kubiri mu mubiri. Stade bakoresha ni zande. Stade bakoresha ni zande. Oya wijya kuri ntacashumiza bamiriya amafaranga police afite koresha nayo nayo police nayo police nayo police wa yakoze amafaranga yo mujyi wa Kigali bikorwa mujyi wa Kigali uko kangwira ikintu bitose nose bakora mu mimwe numva amafaranga ministeri yungu miliyari imwe na miliyoni 100 APR yaguza abakinyi ifyo ni cyawe nagara ya ministeri ya sport nagara muje mu ayivuga abeshi miliyari imwe na miliyari 100 wigeze bakuga kare miliyari 100 bari bakubwiye kare abaza abakinyi yavuye muri Minadefu no banzo ubwire Minadefu yakubwiye ko yabahaye amafaranga oya banzo subize oya banzo subize ureke turano ugere ubavuga ibindi bikomeza naza mu mwanya na urakomeza na urafuka na urakomeza cyangwa ubanze Polisi cyangwa se ubanze Polisi amafaranga yakoresheje kugura bakirongozi za miliyoni 40 na za miliyoni 40 kwa cyane nabandi hafi miliyari ugiye kwiba hafi byanobyo byagira muri miliyari na amafaranga y'urwego rwa leta kuva muri ministeri y'umutekano ndetse na polisi n'urwego rwa leta amafaranga Kiyovu Sport yishuye amadeni ya FIFA ya kamama na amafaranga umubare munini ava mu mujyi wa Kigali umujyi wa Kigali n'urwego rwa leta amafaranga AS Kigali ikoresha ijya kwishyura cyangwa se yishyura abakinyi na amafaranga ya leta igice cya Rayon Sport na igi benefisi ya ku mafaranga ya leta ikura mu karere ka Nyanza hejuru y'ubufatanye bafatanye n'andi makipe yose nyarondoye niyo yose none ni gute leta itaba hafi aho ngaho kwejuri amafaranga yayikoresha amakipe ngo agende yasesagure ayasesagure kandi yose arayari nujya kwishyura urashyira umutwaro kuri re none ejo mundi twatabazaga mu gihe wa Kigali ni leta n'ubundi tuvuga tabara kiyumva ibyo nibiba kuri Bugesera na karere ka Bugesera n'amafaranga ya leta APR nugura umukinnyi ukamushyira kuri bench atari mara na kina n'amafaranga ya leta arimo aragenda na kina amaze kuvuga police FC nawe nibigenda ukagura umunyamahanga amaze kuvuga umutungo wa leta ukiri amaze kuvuga rero leta nuyireka ngwireka ngabanyamahanga ngo bagire 10 nabangaye baze bakujyane mu nyiko habemo abagabo b'ibisa eh twasoje mwashoje eh nawe gira icyo uvuga ikipe ya karere ni ibiterwa inkunga na karere sibyo hari umugenzuzi w'imari wa leta yagiye acu areba imari yanyerewe mu karere ntago areba imari ya ministeri ya sport sibyo iyo bagiye kuba gutumiza muri park bagiye gutumiza iyi ministeri izo ari zose ya minoroke izo turere bita ba park ntago agenda ministeri ya sport igende ku ngengo y'imari niba Minadefu nayo bayitumiza simbizi nayo igenda nka Minadefu ku mari yakoresheje nabi yashoye wenda muri ayo makipe yabo ntago ministeri ya sport ijyamo ministeri ya sport ni urwego rwa sport rurebera urumva rurebera nka leta nka sport ariko nirujya mu micungire nirujya mu micungire y'amasosiyasiyo rwaba rushinjwe iki nyine kuki se habaho directeur wa none se kwekiru baba tabajya bakitaba bakareka bakareka uretse nyine musubize kubera iki iyo akarere kajya mu ibintu bya sport bangirije amafaranga kubera iki batita wa ministeri ya sport bakajya muri pa bari gukumira ntabwo bari gukumira ibyo byose kandi mbikubwira ko batajya urajya gukumira ibintu utajera kureberera no gucimanza n'ibintu ministeri ya sport urumva kureberera no gucimanza n'ibintu bibiri bitanu kaminuza y'u Rwanda iyo yanyereje umutungo ko badahamagara minadike none aha ahubwo ugiye mu kugomeza none minadike ibura gukurikirana imigendekere n'imiyoborere y'amakaminuza ariko iyo bavuze ngo banyereje imari tugenderaho minadike ibura gukurikirana imikorere n'imigendekere y'amakaminuza kaminuza yigenga wenda minadike ibura gukurikirana abarimu bigisha mu makaminuza irebe iby'uburezi irebe iby'uburezi urumva batanga bafite ubushobozi bwabo bw'uburezi na minisitiri ya siporo akaba ireba abatoza batanga muri batoza amakipe ubushobozi batanga bari kuri nivo y'imitore na minisitiri ya siporo igomba gukurikirana umubare w'abanyamahanga ikamenya binjira mu Rwanda abanyamahanga biga mu Rwanda minisitiri ya siporo minisitiri y'uburezi ishyiraho limite irabikurikirana na ishyiraho limite irabikurikirana ibireba diplome bavanye hano hanze niba zemewe gukurikirana
kureba diplome bazanye niba zemewe mu rwego mujyugwe wabo bazanye mu Rwanda kunya bigizo kaminuza na ministeri rero akaba yidiye ibyo ngiye iyo ni muri kuvira za marisa ministeri y'uburezi yatse kurikirana abanyamahanga baje kwigisha mu Rwanda ntabwo wumvise abo ni abatoza rero niba mu ministeri akwiraga yabahire byo abatoza n'abakini n'abakinzi gukina ni bamwe abakini ni nk'abanyeshuri n'abakozi urumva ahubwo akaba bati abakiri baje gukora mu Rwanda bari kavier ku rwego rwo kuza mu Rwanda.